Nanjye ubu ni Jacques wansigiye 50. Ejo ubu nzaza nyamuri, ntabwo nifite yo kuza. Ayo wavuze se wowe? Ayo wavuze wangana? Ningarirwa ndiyacura kuri foto njya mwereka nimugoroba n'inama. Indaya nawe uri indaya. Niba uzi mwiramba uzambwire Musambira. Kuramo iryinyo rimwe. None se wari wabona aho hafiduka? Ahubwo imashini ntabwo ziza kuvidura umwandi wawe, murayarya mbese nkandi. Ubundi wambazaga iki? Ngenda kuzi, ngenda kuzi. Aho ngiye kunywa nigaruka ndamenya iwawe. Na Nyirandenze ntiyamvumye. Baza umuhungu wawe afite Toyota, izo modoka urwo ruganda ni urwacu. Navuga iki ubundi se? Ubundi mbonyemo iki kugira ngo ushake ukuntu? Ubundi ushakaho iki kugira ngo umbwire ukuntu? Kwa sezi twanywa ibyayi. Dore umwisilamu ntabwo uzi Sayidi Gasongo wabaga nk'igitarama, umwana wasobanuye Korowani ntagatifu. Ntabwo ari ngo iki, uzi ko yaryaga ubugoronyi? Uretse ndibukurisha itaka, dore wakubeshya ndakajyamo fatatu waguye muri ubu nkangaho, urebe ko utaza kuguru. Njye ndwanira ibyawe ndabizi. Ufite ingahe? Ufite ingahe? Njye mfite 19, ariko ntabwo nshaka kukurongora. 21 niyo uzanzarongora. Niko bafite.